Mwongeye kwirirwa neza bakunzi b'Amahumbezi TV. Uyu ni wa mwanya mukunda benshi maze kumenyera tukagezaho ibiganiro bijye bitandukanye. Uyu munsi tugiye kuvugana ku bintu ushobora kureberaho kugira ngo ube wamenye neza ko umugabo wawe aguca inyuma. Ibintu ushobora kuba wakeka bimwe na bimwe bishobora kugenda bikwereka ko umugabo wawe ashobora kuba aguca inyuma uri umuntu w'umugore ukabireba. Mbere yo gukomeza rero kambibutse ukanda subscribe, like, share na comment kugira ngo ibiganiro byacu byose badushyiraho bijye bikugeraho neza nta kibazo. No kubashyashya kandi mbibutse ukanda subscribe ndetse na comment kugira ngo ibyifuzo byanyu byose ikintu uba wumva ushaka kutubaza wagishyiraho kugira ngo ibintu bikomeze kugenda neza. Ikintu rero nkubwira cya mbere uri umuntu w'umugore gishobora kwereka ko umugabo wawe ashobora kuba atangiye kuguca inyuma ni uko umugabo ahindura uburyo ki yafatagamo umuryango we. Iyo mvuze guhinduramo uburyo yafataga umuryango we ni kwa kuzasanga umugabo nta kintu kikubaza mu byerekeranye no mu rugo ari umuntu usiga wivira mu kazi aga wenda situvuge niba ari kukubwire ngo ushire amazi muri dushe akabikubwira gusa ukabona nta kindi kintu kirakirabura kinda kubajije ku muryango kandi ukabona yarahindutse cyane uko mwabanye ameze ukabona sika kimeze ukabona mu byukuri yarahindutse ukabona niba umuryango nta kiwitaho cyane ni wa muntu usanga atawurimo ugatangira kubona ibintu kuri we agenda hinduka cyane cyane mu buryo utazi. Icyo kintu nacyo kiri mu bintu ushobora kwereka ko umugabo wawe ashobora kuba atangiye kuguca inyuma. Gusa mbibutse ko abagore hari igihe umugabo ashobora gukora ibyo bintu ariko mu by'ukuri bitewe na stress aba yiriwemo bitewe n'ibindi bindi iyo ishobora kuba impamvu yego yo gutuma umenya neza umenya ko umugabo washobora kuba ari guca inyuma cyangwa atangiye kubikora ariko ntago nanone wayishingiraho cyane uvuga ubyemeza ko icyo kintu ari cyo. Oya, ikindi kintu nanone gishobora kukwereka koko ko umugabo wawe ashobora kuba atangiye kuguca inyuma ni ikintu cyo kumenya inshuti ze utarusanzwe uzi. Urabizi niba ukundana n'umuntu umugabo wawe mukundana mukagira igihe mubana ni cyagihe ubuzi inshuti ziwe nyinshi yazikweretse nayo kandi uramwita inshuti zawe. So rero hari igihe mubana hashira nk'imyaka ugatangira kubona inshuti z'umugabo wawe ndavuga z'abagore utarusanzwe uzi ugatangira kuzibona kandi mu by'ukuri kuva igihe mwabanye utarigeze uzibona. Nanone icyo kintu nacyo gishobora kukwereka ko umugabo wawe ashobora kuba atangiye ibintu byo kuguca inyuma wowe ni umugore ukamenya aho ugarurira ibintu. Ikindi kintu nanone gishobora kukwereka ko umugabo wawe ashobora kuba atangiye ibintu byo kuguca inyuma ni ikintu cyerekeranye n'imibonano mpuzabitsina. Imibonano mpuzabitsina ni ikintu urya kiba gikomeye cyane. Hari igihe rero kigera umugabo yatangiye kuguca inyuma ukabona mu buriri mu gitanda ntago akiyitaho ntarwo ntago akikubwira cyane nka mbere ntago agishaka gukorana imibonano mpuzabitsina cyane nawe nka mbere. Icyo kintu nacyo ni ikintu cyo gikomeye cyane kuko hari ahandi wera se ashobora kubayikorera harandi ashobora kuyikorera neza agataha niba tuvuge yaguca inyuma kumva wowe no nta kintu bivuze. Icyo kintu nacyo kiri umuntu ushobora kukwereka ko umugabo washobora kuguca inyuma niba uri umugore. Rero nakubwiye neza ko umugabo wawe ashobora kuguca inyuma kubera biguturutseho tuvuge nk'ikintu cyo cy'umubonano mpuzabitsina ashobora kubaza niba utamufashe neza niba mu mibonano mpuzabitsina uri wa muntu nta kintu kimwe witayeho kandi uzi neza ko icyo kintu ari cyo cyarakuvanye iwanyu kikujyanye mu rugo rw'umugabo wawe niba rero utagikora neza ushobora n'urwo kwireba ku ruhande rwawe ukavuga ati uyu mugabo uko bisa kose yahindutse hari ikintu mbona yahindutseho ariko nanone ese nanjye naba mbifitemo uruhare nawe ukabanza ukireba ugasanga umugabo arataha ntabwo umwitayeho ntabwo kuko mu by'ukuri umufata nk'umugabo wawe ntabwo umufata nk'umugabo wawe mwashakanye kandi uzi ko umugabo ari we mutware w'urugo. So rero ibyo nabyo biri mu bintu bishobora gutuma umugabo wawe aguca inyuma kandi nanone iyo mubonye icyo kintu kitari kugenda neza cy'imibonano mpuzabitsina ni kimwe mu bishobora kukwereka ko umugabo wawe arimo kuguca inyuma cyangwa se atangiye mu by'ukuri guhinduka. Ikindi kintu nanone gishobora kukwereka ko umugabo wawe ashobora kuba ari kuguca inyuma ni ikintu cyo gutaha bwije cyane yataragisanganywe. Nk'uko tubizi hari abagabo umugabo ni ibintu bisanzwe kuba yataha nyuma
yego ntarariyo ngo ariko gataha atinze cyane nka saa 3 z'ijoro ibyo ni ibintu bishoboka cyane ariko hari ukuntu umwe mwarabanye n'umugabo wawe hari ukuntu umumenyereye hari ikintu umumenyereye ku mugabo wawe mu myaka mumaranye uko bisa kose ubumuzi rero niba tuvuge ufite umugabo wawe yasinye utahakare yabari mu kazi akagwamaga ati sheri ndatashye gutya na gutya ngiye kurangiza akazi icyo kintu cyose ukabona byose byavuyeho ukabona ibyo byose byavuyeho ukabona nta kiguha keya nka mbere ukabona sigatahabwije washaka kumubaza ntanakumve ntagira ushobora gukeka ni kintu cyo gishobora gutuma ukeka ko umugabo wawe mu byukuri ashobora kwatangiye kuguca inyuma cyo kintu cyo gutahabwije kandi ntanashaka no kukwereka mu byukuri akwereke neza impamvu yamuteye gukora icyo kintu gutahabwije kandi tari cyo kimusanganywe gusa mu byukuri ni umugabo wa wasamo taha ninjoro ni ikintu gisanzwe kandi ashobora kubikora atari no kuguca inyuma ikindi kintu rero nakubwira uri umuntu w'umugore ushobora kumenya neza cyangwa se ukaba gicuye kukwereka ugakeka ko umugabo wawe aguca inyuma cyangwa se atangiye guca inyuma ni ikintu cy'uburyo afatamo telefone burya telefone y'umuntu ni ikintu kiba kishimye ibintu byinshi telefone y'umuntu ni ikintu abikamo amabanga ye yose rero iyo umugabo wawe niba mwicaranye ukabona agiye kwitaba telefone ku ruhande baramuhamaga uko buri kuba muhamagaye atajya kwitaba telefone ku ruhande ni ikintu gishobora none gutuma ukeka ko umugabo wawe mu byukuri ashobora kuba ari kuguca inyuma ukabona message bamwandikiye ntashatse kureba kuri telefone ahita yindura telefone ntagashatse mu byukuri ko uri burebe kuri iyo telefone birashoboka cyane ko bishobora kuba ari akazi nk'uko nakubwiye niba uri umugore ukabona ibyo ndi kukubwira ku mugabo wawe ntago ari byo guhita wihutira ngo ugiye gutumubwira ati shero nci inyuma oya ahubwo wowe buhoro buhoro kugira ngo umenye n'ibindi birenze ufate amakuru neza ubanza ubijyana gake gake ntuhita wihutira kumubwira ati mugabo wanjye nci inyuma uyu ubikora mu bwenge kandi niba mu byukuri ugiye kubimubaza ubimubaze neza n'umutima utuje niba amaze kumenya ko aguca inyuma urabimubaza ukamubaza n'umutima utuje ukamubaza se bipfira hehe mbwira aho nakikosora kugira ngo mukomeze kubaka umubano wanyu neza ntabwo uhita ugenda utera induru hejuru umubwira n'umukamurema ugomba kumenya ko ari umugabo kandi ari we mutware w'urugo icyo kintu cyo kwitaba telefone aguhisha cyangwa se aguhisha ibintu byinshi kuri telefone ni ikintu nanone gishobora kukwereka ko umugabo wawe mu by'ukuri ashobora kubatangira ibyo kuguca inyuma nubwo bitabyizewe neza ariko nacyo kiri mu bintu umugabo iyo atangiye kuguca inyuma ashobora gukora kuko muri telefone niba guca inyuma hari undi muntu hari abandi bantu baba bavugana nawe hari abandi bantu baba bandikirana nawe mu SMS ushobora gusoma bikaba ikibazo rero ntarabyinda kuko kuba wabura nawe na telefone ye ni ikintu irinda cyane ikindi kintu nanone gishobora kukwereka ko umugabo ashobora kuba atangiye mu byo guca inyuma cyangwa se aguca inyuma ni ikintu cyo kutagushira kuri social medias ku mbuga nkoranyambaga so nk'uko tubizi umugabo posting umugore we haba kuri Instagram kuri Facebook no ku zindi mbuga nkoranyambaga akampostinga yandika amagambo meza ariko wowe mu by'ukuri ukamaranye imyaka nk'itanu n'umugabo wawe atarigeza gukora icyo kintu atarigeza gupostinga ku mbuga nkoranyambaga ni ikintu gishobora kukwereka ko hari abandi bantu baba bavugana nawe nk'inshuti z'abagore abakweretse ubwo ngubwo birashoboka cyane ko umugabo ashobora kugera ahantu yagera hanze akavuga ati ngende umusore nk'abo bantu hakaba hari abantu b'inshuti ze bavugana mu buzima busanzwe batazi neza ko afite umuryango batazi neza ko afite umugore so urumva rero uwo mugabo niba akora icyo kintu cyo kuba yabeshya akabeshya ko ari umusore nta kintu na kimwe ushobora kumukorera kubera gupostinga wowe ntabwo uvuga ngo bigire induru ngo postinga ujya uwo mugenda umukurikirana gake gake ukagenda umukurikirana gahoro gahoro kugira ngo uzagire mu by'ukuri ku kintu wifuza rero umugabo uguca inyuma ntashobora na rimwe nta nari uzigera ubona yagupostinze kuko ni benshi ababeshya ko akiri umusore aba afite n'undi atereta ku izo mbuga nkoranyambaga akaba atagupostinga kuko baba bazi ko ari umusore ikindi kintu nanone nakubwira uri umuntu w'umugore ushobora kumenyeraho ko umugabo wawe ashobora kuguca inyuma ni ikintu buriya nanone ikintu cyo kugukeka cyane uri umuntu w'umugore ukabona umugabo wawe kugukeka cyane
gukeka cyane kubaza seseri uri he ko ndi kumva ntazi ni bande muri kumwe waruri he cyo kintu cyo gishobora kukwereka ko neza umugabo wawe ashobora kuba ari guca inyuma kuko icyo umuntu akora muri we akenshi ingeso z'undi abayumva ko nawe ari zufite nawe babagora ajyamo nawe ashobora kumva ko nawe ari wo bagabo ujyamo kandi mu byukuri we nta kintu kimwe ukora ariko yatangiye kubikubaza kenshi abikubaza kubisa kose ukeke ko ashobora kuba ubwo ari wo bikora ari gukora icyo kintu n'icyo kiri mu bintu bishobora kukwereka ko umugabo wawe ashobora kuba ari kuguca inyuma rero urareba neza ukamucunga ukareba gake gake se bino bintu ukabireba mu bwenge wota ntago mbere iyo ugiye kuneka umuntu ntago utumwereka ko ugiye kumureba oya ntago utumwereka ko ugiye kumucunga cyangwa se utubimubwira wora mureba gake ugamucunga gake gake ukareba kuzo mbuga nkoranyambaga ukareba muri telefone ye gake utabimwereka ntagikinabona ukakurikirana makuru yiwe atazi kuri kumukurikirana kugira ngo umenye kuri neza ugarurire ibintu bikiri ku murongo atarajya kure cyane so icyo kintu cyo kiri mu bintu bishobora kwereka ko umugabo wawe arimo atangiye kuguca inyuma niba agukeka atakikwizera akubaza se akubaza mu bintu byerekeranye nkaho ushobora kumuca inyuma ahubwo urebye neza usanga ari wubikora ikindi kintu nanone uri umuntu w'umugore gishobora kukwereka ko umugabo wawe ashobora kuguca inyuma ni ikintu cyo kutambara impeta mu gihe atari mu rugo abantu benshi ni kenshi usanga umuntu niba aje mu rugo urabona yambaye impeta ariko tuvuge mu kubitana ahandi cyangwa se umusanze muri biro ahantu akorera ugasanga mu by'ukuri ntayo yambaye uwo muntu aba afite byinshi aguhisha akayitwara mu mufuka ajya kugera ku gipangu cy'urugo akayambara uwo muntu afite ibintu byinshi aguhisha abatashaka kukwereka cyangwa se atabashaka kukwerekana mu bandi kugira ngo abandi bamenye neza ko uwo muntu afite famiye uwo muntu rero akenshi nawe ni kimwe mu bintu gishobora kukwereka ko umugabo wawe ashobora kuhaguca inyuma mu gihe muhure nko mu muhanda cyangwa se umukubitanye ahantu ugiye nko kumureba ku kazi kiwe hari impamvu itunguranye ugasanga nta meta yambaye uwo muntu afite ibintu byinshi aguhisha nk'umugore we atabashaka ko ubimenya ikindi kintu nanone akenshi gikunze guhura iyo ubyiyumvamo uri umugore witonda nta umugabo wawe ntago umuca inyuma utamuca inyuma ariko wowe muri wowe ku mutima wawe hari ikintu utangiye kwikekamo ko umugabo wawe ashobora kuguca inyuma bitewe n'ibintu byose ugenda ubona nacyo ntagomba kugica amazi ntubyite oya ahubwo nawe uratekereza ko iki bintu biri kunzamo ni ukubera iki kandi ibyo byose ko nabibabwiye ntabwo ari ibyo kwereka umugabo wawe ko uri kumureba ko aguca inyuma cyangwa se uri kumucunga ubikora mu bwenge kugira ngo utisenye urugo rwawe kuko nakubwiye ko hari n'igihe ushobora gusanga ibyo bintu mu by'ukuri uri kubyibeshyaho umugabo wawe ataguca inyuma ahubwo ari impamvu kuko nk'uko nabibabwiye umugabo niba atashye atinze hari igihe umugabo yahindura akazi hari igihe umugabo waba akeneye kuganira n'abandi bantu bo muri business bitandukanye bikaba ngombwa ko ari butinde ariko mu by'ukuri atari kuvuga ngo yagiye guca inyuma atari kuvuga ngo ni ikindi kintu kibi yagiyemo cyangwa se ugasanga ntiyita ku rugo abikoze nk'icyumweru ariko bitewe na stress aba yirirwanye ahantu aba yiriwe bitewe na stress aba yiriwemo rero uwo uri umugore ugomba kubanza kureba neza koko mu by'ukuri niba koko ibyo bintu gukeka ari byo gukeka ntabwo bivuze ngo uhite ugenda umubwire nabi umubwire ngo uguca inyuma bino ni ibiki nabonye oya kandi niba wanabimenye ko umugabo wawe aguca inyuma wakurikiranye amakuru sava wabimenye ntabwo ari byiza guhita ugenda umubwire n'umwuka muremure uramwegera gake ni ko urugo rwubakwa ntabwo ari ibintu byo guhita ugenda ubwira umugabo wawe nabi kuko mu kanya ko guhumbya umugabo wawe ashobora kukubura ushobora kumubura akigendera so rero ibintu byose ni ibintu umuntu aba agomba gukora mu bwenge uri umuntu w'umugore kugira ngo urugo rwawe rushobore kumera neza izo rero ni inama nagiraga abagore cyangwa se ni uburyo naberekaga uburyo ki ushobora kureba neza ko umugabo wawe ashobora kuba atangiye ikintu cyo guca inyuma kuba atangiye ibintu byo kuba yaguca inyuma so niba uri umugore rero ukabona bimwe muri ibyo bimenyetso nakubwiye bishobora kwereka ko umugabo ashobora gutangira guca inyuma kandi ntuhite ubifatiraho cyane kuko nanone hari impamvu zindi zishobora gutera ibyo bintu ariko nanone kuguca inyuma ni impamvu zishobora gutora izo mpamvu zose nagiye nkwereka so niba uri umugore utarubizi rero nizere ko umenye ukuntu wacunga neza umugabo wawe kandi umenye n'uburyo ki wamufata neza kugira ngo urugo rwanyu rushobore gukomera nkomeje gushimira mwebwe mukomeza kudukurikirana
kandi mbibutse no gukanda kuri comment mutubwira ibibazo byose mamufite n'ibyifuzo byanyu kugira ngo dukomeze kuba service neza. Murakoze, bye bye, nauta.